Yes, ashimwe bene data. Turashimira Imana kuri uyu munsi. Turi mu masengesho y'iminsi 40 yitwa Operation Buhoka. Turimo dusoma igitabo cyo kuva. Tukaba tugeze ku munsi wa 30. Akaba ari n'igice cya 30 cy'igitabo cyo kuva turimo dusoma. Ndabakiriye rero mwese abadukurikiye muri aya materaniro yo gusenga no kumva ijambo ry'Imana, abagira ngo tuyatangire dusenga, hanyuma twakire abaririmbyi badushyi badufashe kujya imbere y'Imana. Mwami Imana yacu, turagushima muri aka kanya, tugushimiye ibihe tumaze, tugushimiye Mwami Imana kuva ku munsi wa mbere kugera kuri uyu munsi wa 30 twumva ijambo ryawe. Turagusaba kugira ngo urikomereze mu mitima yacu, kandi kwa tugiriye neza mu minsi yabanje n'uyu munsi, Mwami Imana ukomeze utugirire neza, utwambike imbaraga, uduhindure, kandi icyo wagambiriye Mwami Imana aho kugira iki kirogoya na kimwe. Ubane natwe, utangirane natwe, umezanye natwe, kandi uze gusozanya natwe. Mu izina rya Yesu niko nsenze nizeye, amen. Reka dusabe abaririmbyi bakomeze kandi mukomeze mugubwe neza. Tu riri,
Hosanna to Gusi. Hallelujah. Abaririmbyi murakoze cyane. Mbere yuko twumva ijambo ry'Imana tugejeje kuri uyu munsi nyine wa 30 mu gice cya 30 cyo kuva kugira ngo dufate akanya gatoya abadukurikiye duhuze umutima dufate akanya gatoya dusenge dusengere mu ijambo ry'ibice duherutse kumva cyane cyane igice cya 29 igice Imana itugaragariza yuko umuteguro w'ubutambyi ufite ukukorwa ijambo ry'Imana mu gice cya 29 yatugaragarije ko Imana yahabwiye Mose kwiyegereza abakozi bayo Aroni n'abana be hari urwego rwo kubiyegereza yamara kubiyegereza akabategura yamara kubategura akabereza umurimo w'ubutambyi twabonye yuko muri ibyo bice byose bifite igihe bimara kandi igihe kirekire habamo kwigisha no kuvuga ngo uwerezwa ubutambyi ukora umurimo w'ubutambyi agomba kugira uwo yigiraho nawe ujye imbere y'Imana ukora umurimo w'ubutambyi adafite uwo yigiyeho hari kwiyegereza hari kumenyereza hari ukuhagirwa kwambikwa no gusigwa ibyo ni ibice bitatu twabonye kuhagirwa kwambikwa no gusigwa kandi buri cyose bifite igihe bimara bene data aya magambo ntabwo abwirwa aberezwa umurimo w'Imana gusa ahubwo urabwirwa n'ababategura no kuvuga ngo hari abayobozi n'abayoborwa twese uko dukurikiye iri jambo n'iyi gahunda y'iminsi 40 ya operation Kubohoka twese turimo turabwirwa tugiye kujya imbere y'Imana rero dusenge ndifuza ko uyu munsi dusenga twihana imbere y'Imana ni kenshi byagiye bigaragara yuko dushaka kugera kuri izi nzego ariko tutaciyeho Imana ishaka ko duca ni kenshi dusanga dushaka gusimbuka umukristo agashaka kugera ku rwego runaka ariko adafite ahahuriye n'umuyobozi ntawamutoje duhunga abayobozi abayobozi akaba n'igihe nabo bategera abo bagomba gutoza tugiye kujya imbere y'Imana rero wowe unyumva niba uri umuyobozi niba kandi uri umuyoborwa mu nzu y'Imana cyangwa se no mu rugo iwawe cyangwa n'ahandi Imana yagushyize kubera ko umurimo w'Imana ntabwo tukora mu rusengero gusa tukora ku mirimo dukoreramo mu rugo n'ahandi hose ahantu uhunga wakagombye kugufasha Imana yashyize mu nzira yawe cyangwa ntiwegere uw'Imana yashyize mu nzira yawe kugira ngo umufashe ibyo tugiye kujya imbere y'Imana tubwire Imana aho byabaye itubabarire kandi tugarure mu nzira nziza abo twashinzwe tubegere kandi nabo Imana yashyize mu nzira yacu tubegere two kubahunga two kuza mu rusengero tudashaka kwa rutumenya ngo wibera ahantu udashaka umuntu amenye ibyawe ibyo tujye kujya imbere y'Imana dusaba Imana itubabarire kandi tuzane mu nzira nziza kugira ngo tubashe kunyura muri izi nzira Imana yateganyije mwami Imana yacu turagushima kukomeza kutwigisha uraduhamagara umuhamagaro ukageraho mwami Imana ukawuhishura kandi ukatwereka n'inzira dukuye kunyuramo inzira yacu kayishyiramo abadutoza inzira yacu kayishyiramo abo dutoza kugira ngo mwami ibyo washatse ko bisohora mu buzima bwacu bisohore kandi byanyuze mu bushake bwawe ni kenshi mwami Imana twagiye dukwepiyo nzira yawe tudashaka ko hari abayobozi batumenya dushaka kwibera mu rusengero nta muntu z'ibyacu dushaka kwigunga mu miryango yacu tudashaka ko hari umenye ibyacu kandi mwami Imana akaba n'igihe nabo dushinzwe tutabegera kugira ngo tumenye icyo tugomba kubakorera ibyo tubizanye imbere yawe duciye bugufi mwami Imana tubabarire aho ubona mu buzima bwanjye mu buzima bwa mwene data mu buzima bw'uyu muyobozi
mu buzima bw'uyu mukristo, mu buzima bw'uyu mwana mu muryango, mu buzima bw'umubyeyi mu rugo, mu buzima bw'umubosi ku kazi cyangwa umukozi, mwami aho ubona mwami uwagomba kwegera undi ataramwegereye bigatuma atabasha kugira icyo agomba kugeraho, mwami tubabarire, wongere usubize ibintu mu buryo, wongere udusubize mu nzira kugira ngo mwami tugendere mu cyo wateganyije, kubera ku muteguro wawe uratomoye urasobanutse, uciye ku ruhande arayoba agatana, ariko mwami ongera utugarure ubwo twaje muri iyi gahunda y'iyi minsi tukatubwirwa aya magambo, mwami Imana tuyagenderemo uko wateganyije. Urakoze mwami Imana kubikoze, urakoze kubyo watwigishije byose n'uyu mwanya ukaba ugiye kongera kuvuga mu ijambo ryawe. Dushyize mu biganza byawe umwigisha ugiye kutwigisha muri aka kanya, turagusaba kugira ngo mwami Imana uko watwambitse imbaraga mu ijambo ryawe no muri aka kanya, mwami Imana wongere ubwire imitima yacu kugira ngo mwami tugendere mu bushake bwawe. Ushimwe icyubahiro n'ikuzo niwe tubihaye mu izina rya Yesu, amen. Reka twumve ijambo ry'Imana. Amen. Yesu ashimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro kubwo urukundo dukunda. Ijambo ryari ryaratubwiye ngo izatwigisha ibitugirira umumaro byose. Imana yacu ishimwe. Ntekereza ngo bamwe tuvugishije ukuri twavuga ngo iki gitabo yaba twari twarakize kuva kera umurongo kuwundi nk'uko turiho tubikora. Ariko mwene data ntirirarenga, duhawe amahirwe. Muri iki gihe duhawe amahirwe yo kumenya iby'Imana ishaka, cyane cyane twebwe abakora mu nzu yayo, kugira ngo ifate umwanya wo kugira ngo itwigishe ubuyobozi, itwigishe cano y'ibintu uko bikwiriye kugenda, itwereke ukuntu ubundi yapanze ibintu, iti kuriya nabikoraga n'ubu mu mwuka muri Yesu Kristo niko bimeze. Imana idushoboze, mwene data Imana igushoboze, w'identifiye aho uri, urayobora, urayoborwa. Nigeze kubabwira ngo burya nuyobora ahantu hamwe abasha kuba yayoborwa ahandi, ntabwo tubarizwa ahantu hamwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu uhabwa icyubahiro rero kubw'amahirwe uduhaye yo kugira ngo tugorore ibintu. Ntari najya mu gice cya 30, ku gice cya 29 twavuze uko Mose yahabwaga amabwiriza, uko yamanukaga akayavuga, mbese ibyamurinze n'ibyamufashije bivuga ngo wowe nanjye natwe nibiturinde. Guhora duteze amatwi cy'Imana ishaka tukazagishyira mu bikorwa, twamara kugishyira mu bikorwa tugahabwa umugisha, erega tugahabwa umugisha. Ikindi twabonye neza ko guhamagarwa kunyuze mu nzira y'Imana kunyura ko wowe wimenyaho icyo wahamagariwe wewe bwawe, ku buryo undi wese wakikubwira biba confirmation. Ndagira ngo nanakubwire ngo niyo yaba umuyobozi wawe wakubwira ngo ufite iki, buriya jya usenga utegereze kukibonaho. Yesu ashimwe nawe ubwawe, kugira ngo noneho ukitangire, haze etape ya gatatu yo kwitangira ikintu. Kuki mbivuga mwene data? Kugira ngo utazajya mu bintu utumva, kugira ngo utaba mu bintu witwa kukorera Imana kandi utabirimo. Mwene data ni byiza yuko izo etape zose uzumva, wowe ubwawe uribonaho ko icyo kintu uwo mwanya ushobora kuwukora, uriyumva ko uwo mwanya wawukorera mu Imana, ubundi urahamanya n'umwuka wera yuko umuyobozi wawe cyangwa uwabikubwiye uwo ari we wese wumva bishoboka, then uratangira ubyitangire. Ntushobora kwitangira ibintu Imana isaba kugira ngo twitangire icyo twahamagariwe. Wa mutwaro wa Mose yagombaga kumenya, akamenya umutwaro w'umuhamagaro we, kimwe n'abariya batambyi bose, ntabwo ushobora kujya kumenya umutwaro, ntabwo bizashoboka utahibona. Ubwo se waba ujya kumenya umutwaro w'icyo kintu ukora utanakibonamo? Niyo mpamvu mwene data uyu munsi tukiri uyu munsi tuba abanyakuri. Ndabinginga mu izina rya Yesu tubohoke kabisa, tujye tuba abanyakuri. Igikunda kirakunda, ikidashoboka ntabwo gishoboka. Ntukajye ahantu ngo ukore Imana yahaguhamagariye nurangiza ngo wirebere amafaranga gusa. Oya, dukizwe pe. Nimureke dukizwe aho duhagaze tuhabe neza. Niyo mpamvu mu gice cya 30 ngiye kubabwira ibindi, ariko ibyo turimo tubibemo.
icyo tudashoboye ntitugishoboye tugirira ndi imana tutagirira abantu burya murebze ku bantu ntacyo mwakora aho muri hose urebze ku bantu ntabwo nta nicyo wakorera imana ariko byose ibi byose ngo unyereze unzanira roni n'abana be unkore donc dukorera uwiteka duhagarara ha ariko dukorera uwiteka Yesu ashimwe cyane kandi nzi ko adufashije igice cya 30 reka nacyo twumve icyo uwiteka ariho akubwira ibintu ugiye gukosora 30 haravuga ngo umutwe uravuga ngo andi mategeko yihema ngiye gusoma kuri 17 wumve igihari uwiteka abwira Mose ati kandi uzacure igikarabiro mu muringa w'igitereko cyacyo n'igitereko cyacyo ugicure mu miringa gikarabirweho ugishyire hagati y'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro ugisukemo amazi Aroni n'abana be bajye bakarabiramo bogemo n'ibirenge uko bagiye kwinjira mu ihema ry'ibonaniro bajye bakaraba boge n'ibirenge badapfa cakarungu ngo badapfa cyangwa bagiye kwegera cya gicaniro gukora umurimo wabo wo kosereza Uwiteka igitambo gikongorwa nuko bakarabe boge n'ibirenge badapfa bizabera Aroni n'urubyaro rwe itegeko ridakuka mu bihe byabo byose Imana ihe umugisha ijambo ryayo mwene data aka gapande konyine ndakurura ijambo ngo badapfa bari mu buhereza uje ushime Imana ndashime Imana ku munsi tudapfa ndashime Imana ku munsi physiquement mu mubiri mu buryo bw'umubiri tudapfa ariko mwibuke neza ku isezerano rya kera ni igishushanyo muri Kristo Yesu ubuzima bwabyo bwibi tubona fizikoma cyangwa mu buryo bufatika bwicaye muri Kristo Yesu waje muri twe ni ukuvuga nabwo turapfa nabwo turapfa tugirwa n'ubuntu ubuntu bwa Yesu nibwo budushoboza imbabazi z'Imana nizo zidushoboza bene data naho ubundi gupfa natwe turapfa dupfa duhagaze mu mwuka ho dupfa duhagaze kuko Iki ni igicapo kivuga ngo ni mwubahe iby'Imana ni mutekereze ko batangira bavuga ngo ku gicaniro cyoserezwaho imibavu ngo kibi kera ibyo bintu byose ihema ry'ibonano ribi ryera ibikoresho byose hano tugeza hano batubwira ngo bibi byejejwe nta kintu cy'umurimo w'Imana cyo mu nzu y'Imana kidakwiriye gufatwa au sérieux ikintu cyose cyo mu nzu y'Imana Niyo mpamvu bene data uyu munsi mu gishushanyo uri muri Kristo Yesu vrema uyoborwa n'umwuka wera akagufasha ukayoborwa ku bw'ubuntu bw'Imana nongere ncakarongo ku buntu wamenya ko nizi ntebe zicaye hano mu rusengero wazifata neza wamenya neza ngo nta kintu gikorera mu izina rya Yesu cyaje gukorera mu bwami bw'Imana nta niki na kimwe ufite koroshya urabizi nyine mu nzu y'Imana cyangwa mu bwami bw'Imana hari ibintu njya numva nyine ibintu byitwa kwigikwa cyacitse abantu barakabya barakagatiza biracitse uzi impamvu ibyo bintu bivugwa burya abantu bameze batyo nuko utagira nyine vision y'uburemere bw'ibintu by'inzu y'Imana nuko utagira iyerekwa ry'uburemere buri ku kintu cyose kitirirwa izina ry'Uwiteka nshuti y'umusaraba uyu munsi ndakwinginga uhindure hindura buri kintu cyo mu nzu y'Imana buri kintu iyo mvuze icyo mu nzu y'Imana agura avuga icyo mu bwami bw'Imana iyo mvuze icyo mu bwami bw'Imana ngera hantu mbona ko nawe naho ukora nibuze ko hahawe n'Imana ntabwo uhinjira kubonye nta nubwo uzahasohoka kubonye kubera ko ntabwo uri wawe ngo wigenge Icyo gitinyiro ushyira ku kazi wahawe n'Imana aho ujya gukorera amafaranga ukareportinga ku isaha ukabyubaha bakubwira ngo ibingi icyo gitinyiro uhashyira nicyo gitinyiro gikwiriye kuba no mu rurabo ruri mu nzu y'Imana reka ntanga urwo rugero kuko nta kintu kitwa icy'Imana wahawe n'Imana kitari cyo gutera ubwoba muri sens positif Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe igitinyiro kumva bwa buremere Mose yahawe kumenya bwa buri kintu cyose ubwo buremere nibwo bukwiriye kuza ku mutima wawe ukamenya ngo ikintu cy'Imana cyose kirahenda Mose rero yategekwa gati bibi byera
bihumanurwe bibi bintu holy bibi ibintu holy ntabwo ari ibintu bitagatifu byera nukuvuga birerejwe biri consacré byerejwe byahawe bifite nyirabyo ibyuma bya technique bifite nyirabyo iri hema rifite nyiraryo ntabwo turirebye nk'ibintu gusa byagize bityo bikabaho eh si gitangaza nyine ko byatwarwa uko bibonye ariko ikintu cyose ikintu cyose munyemerere ngaruke ku muryango iyo umugore wamuhawe n'Uwiteka yerejwe Uwiteka iyo abana wababonye ubahawe n'Uwiteka nabo Uwiteka iyo ugize iyo vision y'ibintu by'Imana byose wahawe ndashaka kwagura ngo twe kugarukira ku nzu y'Imana gusa iyo ugize iyerekwa ry'ibintu wahawe n'Imana urabyubaha ntabwo rero bari ikintu kigikuba ibintu bimeze bitya oya zamura igipimo nshuti zamura uburyo wubaha ibintu by'Imana zamura uburyo weza ibintu by'Imana zamura uburyo wubaha buri kintu kandi nicyo wacitswe ukaba udafite iyerekwa ryacyo uyu munsi ntabwo rirarenga saba Imana imbabazi ariko wubaha ibintu byose byitwa iby'Imana Yesu ashimwe cyane Imana yacu ishimwe rero aravuze ngo mudapfa ibintu by'Imana ni ibyera ntabwo ari ukujya yuko tubonye nitwigira imbere tuzabona ukuntu abahungu ba Aroni abihuna na Dabu bazanye umuriro ngo utari uwiteka bawuzana baraza bakubitaho nuko gukora ibintu bitari nk'uko Imana yabivuze Imana ishobora byose tubabarire tubabarire gukora ibintu uko twishakira mwene data Imana itubabarire gukora ibintu uko twiboneye at least icyo gitinyiro kize mu mitima yacu kize mu mutima at least bibemo ubuti byari byose mana nacikwa ariko ibintu byawe ni ibyera ibintu byawe ni ibintu by'agaciro ni ibintu byamenewe amaraso nicyo gicapo Uwiteka yabwiraga Mose ati nta kindeba kitari ikera nta kintu cyanjye kidakomeye nta kintu cyanjye kitampenze Yesu ashimwe reka dukomeze mvuge no hejuru gatoya kuri 13 Uwiteka abwira Mose ati nubara umubare w'Abayisiraeli dore amaturo bazazana 13 iyi abari yo ncungu batanga umuntu wese ugiye mubabazwe atanga igice cya kabiri cya shekeli igezwe igezwe kuyahera shekeli imwe ingana na gera 20 igice cya kabiri cya shekeli abari cyo baturu Uwiteka icyo nkuramo no guturu Uwiteka umuntu wese ugiye mubabazwe umaze imyaka 20 avutse cyangwa isaga aturi iryo turu noneho umva niki 15 abatunzi ntibarenzeho n'abakene ntibagabanyeho kuri ryo kuri icyo gice cya kabiri cya shekeli nibaturu witera iryo turo ryo guhongerera ubugingo bwabo nuko uzaka abisirayeli zo feza zibacunguza uzikoreshe imirimo y'ihema uzikoreshe ikimirimo y'ihema ry'ibonaniro zibera abisirayeli urwibutso cakarongo ku rwibutso zikoresha imirimo y'ihema bibabera urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka bihongerere bihongera ubugingo bwabo haleluya Yesu ashimwe harimo iki mwene data bivuze iki bibintu Mose ariho arabwira abisirayeli noneho bose ngo nibazane ituro hanyuma iryo turo ngo ribi rikora mu ihema ry'ibonaniro hanyuma ngo ayo maturo batanze umukire hari buryo Uwiteka yashakaga ko bitangwa aha hagarutse instruction umukire yitanga byinshi ngo nukubera ko abifite umukene yitanga bikeye ngo nukubera bose banganye Yesu ashimwe nukuva kuko Imana ireba umukire mu rusengero mu bwami bw'Imana niko ireba umukene bivuga iki bivuga ngo ubwitange cyangwa uburyo bitangirira ubugingo bwabo ntabwo bijyana n'ubukire buri wese Imana izareba uko ameze Yesu ashimwe cyane Nimureke mbabwire ndahangaha ikintu kiri ahantu nibutse nanacyanditse. Muzi umugabo muri Bibiliya mu byakozwe n'umwicumi Koruneliyo Uwiteka yaramubwiye ngo nibutse imirimo yawe uriya muntu yaratarahishurwa Yesu ariko hari imirimo ngo ubwitange bwawe imirimo yawe ngo byabaye urwibutso bigera ku Uwiteka haleluya urumva hari imirimo sinzi niba hari ibintu wari wakora mwene data reka nkwibutse ukazumva rimwe Imana ishobora kugutumaho umuntu akavuga ngo hari igikorwa runaka wigeze gukora cyankoze ku mutima
umuntu mutararana mutabyukana atakuzi mutaziranye ariko kumva reka nero urabahanuza ukumva umuntu ubwirwa n'Imana yavuze ngo hari umurimo hari igikorwa runaka hari imirimi ikuvugira imbere y'Imana bene data ejo undi narababwiye ngo Paulo yaravuze yabwiye Tito cyangwa nejo sinibuka igihe nabivuze ngo abicyitegererezo ku mirimo myiza ndagira ngo mbabwire hari imirimo ituvugira ngwiri ya mirimo biriya maturo aburwibutso imbere y'Imana mwene data kizwaho hano gira imirimo ikuvugira gira imirimo ukorera ubwami iburwibutso imbere y'Imana apani imirimo imirimo ivuga gakiza oya twakijijwe n'ubuntu sikubwa imirimo hatagira uwirata ariko hari imirimo myiza dukora ikatuvugira imbere y'Imana Mperutse kubibutsa Tabita. Tabita yazuwe n'imirimo myiza. Hari ibikorwa, hari imirimo ivuga. Hari imirimo ivugwa mu bwami bw'Imana. Noneho mu nzu y'Imana karusha. Bariya abantu ngo bagomba kubizana bikubaka ihema ry'ibonaniro bikaba urwibutso. Mwene data, nta mpamvu dukwiriye gutinda ku maturo burya n'ibizacumi. N'amaturo y'ishimwe n'ibyizuko n'ibintu n'ibintu cyari gicapo n'ibintu umwuka wera tuye muri wowe ukwiriye kwibwiriza. Ukibikira ubutunzi aho inyenzi zitagera ukibikira imirimo ivuga ukibikira ibikorwa bitari amategeko aba mu rusengero kuko mu nzu y'Imana benshi iyo bananiwe gukora imirimo y'Imana bayita amategeko ariko noneho hari imirimo n'uwiteka gusaba bikora ubikunze bikuvugire imbere y'Imana bikuvugire biburwibutse imbere y'Imana ugira ibintu nawe Imana ikwibukira bitari iby'uko wategetswe iby'ubutambyi urasabwa ibi urasabwa ibi urasabwa erega burya hariho abantu badakunda kwiteranya rwose ibyo wasabye ku murongo ariko icyo bushake ikindi kintu kimuvugira ikindi kintu cyakarusho ikindi kintu kirenze nta kibaho haba imirimo myiza kuvugira mwene data ariko amarenge amasaha ataza kudusiga Yes ashimwe ariko mwibuke umwuka wera kwigisha imirimo myiza kuvugira ikintu gishobora kukuvaho mwene data kijya mu nzu y'Imana ikintu kijya mu bwami bw'Imana cyubaka ihema ry'Imana cyubake urusengero cyubaka umurimo w'Imana ikintu Imana izicarika kwibukiraho igitambo wowe ushobora gukora Imana ikavuga iti wankoze ku mutima kitari ikintu uhatwa Yes ashimwe cyane Hanyuma noneho ikindi twasomye niki hari ahantu bavuze ngo bakore imibavu y'umwihariko hari imibavu y'abasabaga y'umwihariko ngo buryo imibavu yakorwaga butagomba kujyamo izindi ingredients ibindi bintu byari bifite uko iyo mibavu igomba kubikozwe Yes ashimwe cyane uyo mibavu yagombaga kuba ifite uko ikoze ikaba impumuro nziza cyane muzi ko iriya mibavu yari amasengesho bene data nayo afite uburyo akorwa ariko uwo mubavu Imana yari itegereje ko wowe nanjye duhinduka umubavu mwiza Imana yashakaga ko umwisirayeli umutambyi aba umuntu uhumura neza bigakurura abantu reka nsome abakorinto ba kabiri mwumve Pawulo ukuntu yavuze uwo mubavu abakorinto ba kabiri Reka nsome guhera kuri 14 abakorinto ba kabiri kabiri guhera kuri 14 mwumva ukuntu uwo mubavu wavuzwe ukuntu wowe mutambyi w'iki gihe ukwiriye guhumura neza ukuntu kuri bamwe b'impumuro mbi kubandu b'impumuro nziza reka turebe abo bantu babiri abaribo ariko Imana ishimwe kuko ihora iturangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo no gukwiza hose impumuro nziza kugira ngo abantu bayimenye gukwiza hose impumuro nziza ngo abantu bayimenye kuko turi impumuro nziza ya Kristo ku Mana hagati y'abakira n'abarimbuka kuri bamwe turi impumuro y'urupfu izana urupfu ariko ku bandi turi impumuro y'ubugingo izana ubugingo kandi ibyo ninde ubikwiriye nitwe kuko tutameze nka benshi bagoreka ijambo ry'Imana umva aho ubuzima bubera ahubwo tumeze nk'abatariganya
batumwe n'Imana bakavuga ibya Kristo imbere yayo Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi cyane. Pawulo avuze ukuntu avuga ukuri bavuga ukuri Imana ibarwanirira ikabatabara. Bagenda bari impumuro nziza. Umutambyi agenda ari impumuro nziza. Ariko kabone nubwo ari impumuro nziza siko ahumurira neza bose. Siko duhumurira neza bose. Mwene data wowe ubimenye nubwo uhagaze muri Kristo uvugira Kristo ubuvuga ubuzima bwe uvuga ijambo rye uvuga ibyo wamubonye siko bose ubahumurira neza uri impumuro nziza. Yes, ariko bose ntubahumurira neza. Kuri bamwe uhinduka urupfu, abarimbuka ubwo buzima urabujyana ariko ntibumva bakarimbuka, ngo kubandi ugahinduka ubuzima bakakira ubuzima. Yesu ashimwe cyane. Cyane cyane uvuze ukuri, uvuze ubuzima bwa Kristo nk'uko buri. Abafite ubuzima bazakira ubuzima, abo kubaho bazafata ubuzima, abo kurimbuka uzababera impumuro mbi. Imana yacu idufashe cyane. Icyo rero nicyo gitekerezo Imana yari ifite cyo kuvuga ngo mwe kuvanga. Reka nsobanure uruvange. Muzi uyu munsi hari uburyo bwinshi bwo gusenga we. Hari uburyo bwinshi twihimbira bwo gusanga Imana, ubuhimbano, ibintu by'ibihimbano. Imana ntishaka uruvange no kwihimbira ibintu iyo tuje imbere yayo. Imana idufashe cyane. Wihimba mwene data. Hari inzira isemple rwose. Kongeraho ibintu ntabwo ari byo bitwemeza imbere y'Imana. Tube simple. Tuze uko turi. Tunyure muri rya hema. Umwenda warasatuwe. Dutambuke twakire imbabazi duhabwa amabwiriza gose imitima itaducira urubanza tuve imbere tubwiwe ibyo tugomba gukora. Yesu ashima rero ntabwo Imana icyo yashakaga kutubwira kutavanga ngo bitonde ibyo bintu bitaba bivangiye. Reka mbisome 31 reka mere kuri 30 kandi uzasige Aroni n'abana be ubereze kugira ngo bankorere umurimo w'ubutambyi. Uzabwira abayisiraeli uti mu bihe byanyu byose ayazaba amavuta ndaje nyavuge yo gusiga anyerejwe ntagasigwe ku mubiri w'utari umutambyi, kandi ntimukareme ayanda asa nayo uko avangwa. Ni umwihariko na yera namwe azababera yera. Umuntu wese uzavanga asa nayo cyangwa uzayasiga utari umutambyi azakurwe mu bwoko bwanjye. Imana itugirire neza. Hasi niho bavuga imibavu. Hasi niho bavuga imibavu. Bavuga imibavu. Ari imibavu, ari amavuta yo gusiga. Byose byari biri iby'umwihariko bitagomba kuvangirwa. Mwumvise ko umuntu uzafata amavuta gusiga kwari iki buri hasigwa umuntu wuhagiwe wambitswe haba igihe asigwa. Icyambere ntushobora gusiga umuntu utari umutambyi wakijijwe wakiri Yesu nk'umwami n'umukiza. Icyo nicyo kintu cyambere. Ariko ngo ntazagira umuntu utari umutambyi wasigwa. Ikindi amavuta asigwa afite uburyo yarobanuwe n'Imana yonyine izi koko igisigira abantu. Bene data niyo mpamvu muri iyi si iyo twisigiye abantu uko dushaka ni ugusiga nyine n'iby'abantu. Imana yo izi amavuta yayo isiga. Ni umwimerere ntavangirwa. Uyu munsi no mu mavuta kimwe no muri ya mibavu hagiye hazamo uruvange. Mwumvaho uruvange ko Imana yaruvuze kuva kera ngo kuko ushaka kuvanga agashaka gukora ibintu kwe agashaka kubizana ukundi azavanwa mu bwoko. Imana uyu munsi muziko tutavanwa mu bwoko bene data. Muziko uyu munsi twarisize amavuta twishakira twarigize ibyo dushaka. Uziko tutavanwa mu bwoko mu buryo bugaragara. Reka da Imana ituvanamo yubwayo. Neza abantu bakajya babimiringa yirwa yicuranga Imana ivuga iti sinagusize sinakohereje ntusigiwe uwo murimo ntusigiwe ibyo bintu ni ibintu wishyiramo. Dukizwe inshuti z'umusaraba.
guma mu izamu ryawe emera bice wasigiwe guma huri emera umwanyu bayuhawe imana nishaka kugucya ibindi izabigu ariko ibintu byo gushaka kuvanga amavuta no kwakira andi mavuta atariyo no kwiha amavuta atariyo mureke tubihunge mu izina rya Yesu kuko ntacyo bimaze imana ngo izakuvana mu bwoko murabizi uyu munsi tujya kubona tukabona abantu barahirimye imana yarabahiritse kera mu maso y'Imana kuko biri mu mwuka baravuye yo kera kera itamuzi ivuga iti ibyo bintu byongereyeho ibyo bintu sinabigusigiye nta mavuta yicyugira reka rwose igira yo nta mavuta yacyo ufite niki ngiki nta mavuta yacyo mureke twemera amavuta twasizwe mwene data nawe wicaye uvuga uta ha ibyo birabere baba no nshuti yanjye nawe guma mu byuzi wasigiwe reka nkubwira ibindi wasigiwe buriya no mu byo wize no mu byuzi no mu byo ushoboye byose mwijuru barabizi kubiza guma mu byuzi muri limite y'ikubiza naho ugeze ureka abandi bakubwira ibyo bazi wowe utazi Yesu ashimwe cyane bene data tube abantu baca bugufi ndarangije twemere uko imana yatugize twemere tugumane n'imana sasa yarangije iduha promise ngo nange nzaba muri bo irongera itanga promise kuri 40 na kangahe iratanga promise yuko nayo ubwayo izagumana natwe ha hantu y'imibavu ndahabonye ngo kandi umubavu uzarema 37 ntimukiremere uvangwa nkawo uzababera uwerejwe n'uwiteka umuntu wese uzarema usa nawo ngo awinukirize azakurwe mu bwoko bwe bene data tugume hamwe dukora ibintu nkuko twabibwiwe twe gushyiraho ibihimbano icyo utazi ntukize icyo wigishijwe warakigishijwe icyo utarigishwa wikora nkaho ukize ihangano utegereze bene data bakundwa mu rugendo ibi biratureba twese icyo utahawe ntiwagihawe icyo wahawe uragihawe icyo uriho wiga uriho urakiga icyo warangije kuminuza imana niyibiza twe kwiha amavuta tutahawe twe gukoresha imibavu itariyo twe guhimba uburyo bwo gukora twe kwikoreraho utuntu tugende mu murongo tubwirwa n'Imana nibwo tuzubaka umurimo w'Imana mwiza nibwo tuzubaka imiryango mwiza nibwo tuzaba bo mu maro aho twashyizwe n'Imana kubera iki kuko tugenda mu murongo Imana yaduhaye turagenda mu buryo Imana yadushyiriyeho ntabwo twishyiriraho ibyacu nicyo Paulo yavuze ntabwo twishyiriraho ibyacu bene data Imana idufashe mu byukora sinzahuri ubu ngubu sinzi ikintu we wiyiziho wasigiwe sinzi ikintu uzi kuko wanakivanye no mu ishuri ga gikore nk'uko ukize kandi mwituze mu mahoro mu kubana n'abandi neza mu izina rya Yesu maze ahasigaye umugisha uturuka ku Uwiteka aha babandi bakora ibintu nk'uko yabisabye byanze bikunze uwo nta nubwo tugomba kupfukamira n'ukuri uwo uzaza mu izina rya Yesu mana data mana nziza mu izina rya Yesu ngushimiye ibintu bikomeye uriho twigisha ngushimiye ukuntu uriho wongera kuturobanura Yesu ngushimiye uburyo uriho uzenguruka wongera guhamagara abantu ngushimiye abuvugisha ngushimiye abukora ku mutima mwami nyemerera nkubwira iki kintu mwami tubamo ibice byinshi hari abatari bazi ko bashobora kuba bafite icyo basigiwe mwami uyu munsi wakanguye umutima ukababwira uti nyamara nawe warabazwe izina ryawe rihabwa icyubahiro uvugana nawe mwami hari abafite ibyo bakoraga basigiwe bazi neza mwami Imana ko rwose babizi babishoboye ariko bakaba barabikoze batazi ko babikora imbere yawe batabyubaha badafite igitinyiro cy'umurimo bariho bakora mana baha amahirwe yo kugira ngo uyu munsi bahindure mwami Imana ishobora byose bagutinye mana ndirukana umwuka uba mu bana b'Imana wo gutinya abantu gutinya bagenzi babo gutinya abayobozi babo nk'abayobozi babo ari bo mana mu izina rya Yesu uwo mwuka uveho mwami ijambo ryawe riravuga ngo Mose ni yeze abatambyi ariko abigirira wowe abakwereze
mwami ndasengera umuntu wese ukorera ubwami bwawe amenye ko mbere na mbere mbere yo gukora imbere y'abantu akorera wowe kuko mwami wanje utarahishurirwa ko akorerwa wowe azakora nabi cyane akora nabi cyane ariko uhishuriwe ko mbere na mbere ari wowe akorera amenya kubaha abantu amenya gucira bugufa abandi kandi agendana n'abandi kandi amenya ingabano ze kandi amenya mwami ibyo abandi bamumarira n'ibyo yabamarira mana ndasenga ngo muri Omega Church ugendere ubwoko bwawe ubibakorere mwami Imana mana mbere na mbere twese tumenye ngo niwe dukorera hanyuma noneho abo dukorana baze ku rugero rwa kabiri mana ndakwereka abagatatu mana uri Imana igiye kwagura abantu mana ishobora byose umutima wanjye umbwira ngo urashaka kwagura ibyo abantu bakoraga kwagura imbago mwami kwagura imbago z'abantu bawe mwami Yesu Kristo reka twese tube ready reka twese tukwitegure utuganisha aho ushaka utwagura ukushima udusiga uko ushaka uko wabiteganije bibe bityo ariko byose mwami byose ndagusaba byubahisha izina ryawe mana ikitubahisha izina ryawe ntacyo cyamarira bene data ntacyo cyatumarira mwami ibyubahisha izina ryawe ibyubahisha ubwami bwawe ibi bimpumuro nziza ibyo ngibyo byaguke mu izina rya Yesu amen amen imana iduhana umugisha bene data ibihe byiza umugoroba mwiza turakomeje ejo mu izina rya Yesu Kristo mwibuke kwejo duterana turi twese ejo duhurira twese mu rusengero ni kwa gatatu hanyuma tukagira ibihe bihagije tukumva ubuhamya hanyuma tukuzura umwuka tukanezerwa tugataha twuzuye imbaraga Yesu ashimwe cyane amen.